الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ushimwa usingizwa ikuzo bw'ubuhari Allah subhanahu wa ta'ala wenyine, kubw'ineza ye, kubw'ubuntu bwe, kubw'ingabire ze tutarondora, aduhundagazaho uko bukeye na uko bwije. Umuhanga aravuga ati kullu yawmin nataqallabu fi ni'amillah, buri munsi muriya tuba twihindukiza turi mu nema za Allah subhanahu wa ta'ala, no guhindukira ubwabyo neema. Allah rero turamushimira kuri izo nema zose tutarondora. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, nubwo twavuga ngo tujye kubarura no kurondora inema za Allah subhanahu wa ta'ala duhundagazaho, ntabwo dushobora kuzihetura ngo tuzirangize. Imigisha n'amahoro bya Allah bisakare ku basozereje intumwa y'abahanuzi ariwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye, natwe turimo kugera ku munsi w'imperuka. Allah turamwinginga tumutakambira ko natwe yadushyira muri abo ngabo. Ibadallah, bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tugirire neza, akomeze kudutera inkunga mu kumugaragira no kumukorera ibimushimisha, kandi tumusabe iherezo ryiza, ariko tuzirikane ko iherezo ryiza ni kuri ba bandi bamutinya. Niyo mpamvu kumutinya ari ingenzi, dukwiye no kubyibukiranya no kubishishikarizanya buri kanya, kuko umwemeramana aba agenda hagati y'ubuzima n'urupfu. Ibadallah, bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, nabqa ma'a hadithin azim fi fawaidihi jalil fi alfadhi. Reka tuganire kuri hadith ifite amagambo magufi ariko ifite n'inyungu zihambaye. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam muri hadith igiye kuyobora inyigisho zacu uyu munsi yaturutse kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaratubwiye iti thalathun muhlikat, ibintu bitatu byoreka nyirabyo byo kubikora, ibintu bitatu bitagira ukubikora mu rwobo rw'abayandi. Ibintu bitatu nge nawe dukeneye kubimenya kugira ngo hato natwe tutazaba mu ngoretswe nabyo. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ibwira abasangirangendo bayo, irababwira iti shuhun muta' wa hawan muttaba'un wa i'jabul mar'i bi nafsihi. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam naho yasoreje hadithi yayo ni amagambo magufi, ni nko gusoma kuri huwallahu ahad, ariko inyigisho n'amasomo akubiyemo arahambaye. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze iti ibintu bitatu byoreka nyiri ukubikora. Icya mbere ni shuhun muta', ni umuntu ukurikira irari, wumvira irari, ibyo umutima w'umutegetse agakurikira, akumvira, akemera kubingaruzwa mu heto y'irari ry'umutima we. Nta kintu twatanga mu rugero uyu munsi abantu bararikira nk'imitungo, nk'amafaranga, nk'ibintu. Abantu benshi boretswe n'uyu mutungo, abantu benshi batuwe mu rwobo n'uyu mutungo
kuko badafite n'umwanya wo gutekereza ku idini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhun muta' ni ukumvira irari, ni ugukurikira ibyo umutima wawe uguhitiyemo, cyangwa se nushaka kubyita amarangamutima, ariko biraza muri iki cya kabiri, umuntu ukumva ko yayoborwa n'irari ry'umutima we, uwo nguwo ari ku nzira imuganisha mu korama Allah subhanahu wa ta'ala bituye. Fashuh huwa shiddatul hirsi ala shay, ni umuntu kugira itama irenze urugero ku kintu ari gushaka, ku muntu akunze, ku icyo ari cyo cyose. harimo n'urwo rugero twatanze, ugasanga umuntu hagati ye n'abandi abanishwa nabo n'amafaranga. Wowe ntacyo twavugana, wowe ntabunguka hirya, ntabwinjiza ngahe nje kugusura, ugasanga imbere ye ni amafaranga. Uyu nguyu ari ku rwobo rwo korohama no guhanganizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hari abantu rero babaye abagaragu b'irari ry'umutima wabo, bakurikira uku kugira itama irenze urugero y'ibyo bintu bakunze cyangwa se y'abo bantu bakunze. Ariko bikagira n'isano n'irindi jambo twita buhul, kuko iyo ugize itama y'ikintu cyane nanone ukigiriraho ubugugu, ntabwo wakemera ko kiguca mu myanya y'intoki uko kiboneye. Niyo mpamvu ashuh wal buhl bifitanye isano rya bugufi, ndetse hari na bamwe mu bamenyi batasobanukiwe neza babona ko bisobanura kimwe, ariko mu kuri mu rurimi rw'icyarabu tugiye mu busesenguzi bwacu usanga bitandukanye. Ashuh ni ukurarikira ikintu mbere yuko gitunga, hanyuma namara kugitunga nkaba nakigirira ubugugu, nibwo biba byitwa buhul. Ariko buhul ntabwo yagirira ikintu utaratunga, utaragira mu ntoki zawe. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam, ibisobanuro twahaye amagambo ibyo ari byo byose biratuganisha muri iki gisobanuro. Hadithi yatubwiye ko umuntu urarikira birenze igipimo ikintu icyo ari cyo cyose, hakubiyemo imitungo, uwo nguwo ari ku bwobo bwo kurohama hano mu buzima bw'isi, ndetse na yawmul qiyamah na jahannam iramutegereje. Iki cya kabiri intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti hawa muttaba, nanone ni ugukurikira amarangamutima, ibyo umutima wawe ukuyoboraho ugakurikira. Ntunarezona, nta nubwo ushyira mu bwenge, nta nubwo ubaza uti Mwenyezi Mungu abivuga iki, nta nubwo unabaza utari ko idini yawe ibifata ite, wowe ugahita ukurikira iryo rari cyangwa se n'ayo marangamutima yawe. Icyo gihe nabwo burya amarangamutima arakuroha, ntabwo yakuganisha ku byiza. Niyo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iki ngiki tumaze kuvuga yagishyize mu bintu bitatu byoreka nyirabyo, ibyo twita mubiqat cyangwa se muhlikat, uko wabyita kose biraza ari ibyoreka nyiri kurangwa n'ibi bintu tumaze kuvuga. Hawa muttaba, aho yavuzwe hose gukurikira amarangamutima, aho byavuzwe hose muri Quran, nta aya yaje ibivuga neza, ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala hose yavuze ijambo hawa cyangwa se amarangamutima, yaje anenga iyo ingeso nk'iyo, ndetse anenga abantu barangwa n'iyo ngeso. Dufashe ingero zimwe muri aya za Quran ntagatifu, Allah subhanahu wa ta'ala muri surati al-A'raf araduha urugero rw'umuntu wakurikiye amarangamutima ye. Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalb, umuntu wakurikiye amarangamutima y'umutima we, urugero rwe ni nk'urugero rw'imbwa. Imbwa wirukana ikahagira, waba utanayirukanye ikaba yahagira. Iyo ni aya dusanga muri surat al-A'raf. Twakimukira muri surat al-Kahf, aya 28, Allah subhanahu wa ta'ala nanone aratanga urugero rw'umuntu uyoborwa n'amarangamutima ye. Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati wattaba'a hawa wa kana amruhu furta, umuntu nk'uwo ukurikira amarangamutima ye, uwo nguwo n'ibikorwa bye bizabipfa gusa, ubwo azaba agiye guhura na Allah subhanahu wa ta'ala. Twakimukira muri surati Rum, aya 29, hari umurongo nk'uwo nguwo
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم أبيش مبكركرا مرانغا متما بيكركرا بغير علم نابو من بمفتيه كان دوبارهم مجد تباري بوجه يوم القيامة بزابزوا إجبارك فأكيمكرا من سورة القصص آية يا مرمتانو الله سبحانه وتعالى ومن أضل ممن اتبع هواه ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله نيده ويوجه كوتوا بكل جرامنا كمتما أدفتو رموري أدفتو ميومرو أيوم الله سبحانه وتعالى كأكيمكرا مري آية مري سورة صاد آية يومكم يارين نغتانتو التي ولا تتبع الهوى هذا عضلت فيها نانجلزة أريها نانجلزة نمي بان صلى الله عليه وسلم أريكم نتفهم يوتيلا تريبا ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله ورمني نوزا كويكيري أمانا متما واوي حتى أتزاكو يبيا umuyoboro n'umurongo wa Allah subhanahu wa ta'ala فالهوى bityo mu cyama cy'abavandimwe b'Islam icyo kwita amarangamutima قد يؤدي بصاحبه إلى النار nta no gushidikanya aho yakuyobora ni mu muriro wa jahannam. Allah uturinde. يقول الشعبي umwe mu bamenyi twubaha الشعبي رحمه الله إنما سمي الهوى impamvu amarangamutima mu rurimi rw'icyarabu yitwa hawa yitwa amarangamutima li'annahu yahwi bisahibihi ila an-nar nuko arundumurira nibuku yakurikira mu muriro wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala awturi icyagatatu hadithi tubwira i'jabul mar'i li nafsihi n'umuntu mu kinyarwanda cyihuse n'umuntu witangarira, umuntu wumva ko ari igitangaza, umuntu wumva ko ibyo yagezeho ari kubwe ku mbaraga ze, kwikomanga mu gatuza uti ninde mu bantu washobora n'ibyo nkora, ninde wakora n'ibyo nkora, ninde wamenya iki nk'uko ngizi. Uwo muntu nawe ni mubi n'urangwa n'iyo ngeso, uwo nguwo rwose ari ku rwobo n'umujyana umushora mu bibi no mu byoreka. Allah abiturinde. Al-Manawi umwe mu bamenyi nawe rahimahullah aratubwira ati tahsinu kulli ahadin nafsahu ala ghayrihi, n'umuntu uwo ari we wese wumva ko icyo ari we ugishoboye kuruta abandi, wumva ko icyo ari we muhanga muri cyo kuruta abandi, wumva ko abantu bose bagenda ku mitwe ataca bugufi ngareshe n'abandi, uwo muntu nawe urangwa nabyo ari ku rwego rw'umuriro no kuyoba no kuba yakorekwa mu byo Allah azorekesha abantu. Niyo mpamvu rero izi ngeso eshatu, shuhu muttaba, irari nkurikira n'abandi mugaragu waryo, hawa shuhu muta, irari numvira nkakurikira, hawa muttaba, amarangamutima numvira ibyantegetse byose nkakurikira, hanyuma i'jabul mar'i li nafsi, kumva ko witangariye wagira ikintu ukora uti ni njyewe reka niha amashyi atari no mu rwego rwo gusaba tawfiq ngo Allah gushoboze no mu bindi uzashobore n'ibindi, ahubwo kumva kuri igitangaza Allah yakurangiza nk'uko yarangije abatubanjirije. Muzi urugero mwese muri surati al-Qasas aho Allah subhanahu wa ta'ala atubwira qissat Qarun, aratubwira ati Allah subhanahu wa ta'ala qissat Qarun aratubwira ati ubwo yari afite imitungo, inna Qaruna kana min qawmi Musa fabagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Allah subhanahu wa ta'ala araduha inkuru z'abami babayeho mbere yacu. Uwitwa Qarun wabayeho muri qawmi Musa ku gihe cya Musa, yari afite imitungo Allah yamuhaye, imfunguzo zifungura ububiko bw'imitungo ye. Iyi mfunguzo gusa atari ubutunzi bwe zaterurwaga n'abantu b'inkorokoro n'abasore b'inkorokoro, ariko igihe kimwe yiyemeye ku bantu be, arirataho yikomanga mu gatuza
nka bamwe muri twe wasanga bikomanga mu gatuza iyo acuruje akunguka akabona ko abandi ari injiji, iyo akoze bikagenda akabona ko abandi ari abaginga, iyo ageze ku kintu runaka akabona ko abandi bo rwose wagira ngo ntibavukiye amezi 9. Iyo agize umugisha mu rushako rwe rukagenda neza atari ko mwebwe muba muri hehe. Iyo agize umugisha mu rubyaro rwe rukaba abahanga, abana banjye nibo bahanga abandi ni injiji, imvugo ngizo uba wabaye Karuni nawe wa kuri uyu munsi. Mushobora kuba muri babiri mucururiza hamwe, mukorera hamwe, ugacuruza bikagenda undi ntibigende. Ntuzikomange mu gatuza muvandimwe mu Islam, uzavuga uti iyi ni inema ya Allah subhanahu wa ta'ala, la hawla wala quwwata illa billah, ntacyo nakishoborera kitari ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qarun abantu be baramubwiye, ubwo yaramaze kwibona baramubwira bati la tafrah, uramenya witwiyemeraho, inna Allah la yuhibbul farihin, kuko Allah subhanahu wa ta'ala atakunda biyemezi. Ibyo tutunze, ibyo tugeraho si ubuhanga, si amaboko, si amafaranga, ahubwo tubishobozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La tafrah, witwiyemeraho, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah subhanahu wa ta'ala ntakunda biyemezi. Uko byagenze yarababwiye ati innama utituhu ala ilmin indi, jewe nawe gutekereza kwanjye kureba kure, n'ubwonko buzima ukagira ngo ubw'abandi bwaraboze, nicyo cyampesheje amafaranga mwe mudafite n'ubutunzi mwe mudafite. Allah muzi kugira ngo amukubita akanyafu ko yabigenje. Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala yamurigitishije mu butaka, no kugira ngo wenda hatazagira n'uvuga ngo abo bantu bakijijwe n'imitungo ya Karuni, wa bidarihi, n'ubutunzi bwe n'imitungo ye yose yajyanye nawe mu butaka. Abantu bari bifuzaga imitungo ye bakifuza ko bagira imitungo nk'iyo yari afite, basigaye bavuga ati kumbe nuko byari bimeze, Karuni nuko byamugendekeye, ya mitungo yose ububiko ibitsemo imfunguzo zaho zaterurwaga n'abantu b'inkorokoro nuko birangiye. Niyo mpamvu muvandimwe mu Islam, umuntu urangwa n'ingeso yo kurarikira cyangwa se kwiyemera no kumva karusa abandi, uwo nguwo aba ari ku rwobo rwa Jahannam. Ariko nubwo ari byo byoreka, intumwa y'Imana yavuze bitatu, ntabwo ari byo byonyine byoreka y'ukurikwa. Ngira ngo muzi izindi hadithi zitandukanye, nka hadithi yo kwa Abi Hurayra yo itubwira ibindi birindwi, ihtanibu sab'al mubiqat, mwitandukanye n'ibintu birindwi byoreka nyirabyo. Ngira ngo iyo hadithi yusi umwanya wayo, ariko murabizi. Muzi n'ibindi bitavuzwe muri ibi bitatu twavugaga, aho twavuze kumvira irari no gukurikira amarangamutima no kwitangarira ukiyemera ku bandi. Ibi bintu bitatu nubwo twavuze si byo byonyine byoreka nyirabyo, hari ibintu byavuzwe muri hadithi yo kwa Abi Hurayra, yewe Ibn Abbas yarabyegeranyije bigera kuri 70 mu gitabo gusa tubona cya Imam Dhahabi cya Al-Kabari. Bityo byo kwirinda ni byinshi, ibyo umwemeramana ategetswe kwitwararika. Ntabwo twavuzemo gusuzugura ababyeyi, kandi nabyo biri kubyoreka, ahubwo impamvu intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yavuze ibi bitatu byari bitewe n'uwari umubajije. Intumwa y'Imana imusubiza ikurikije n'umubajije uwo ari we, kugira ngo yikosore mu ngeso zitari nziza. Naho ubundi byoreka umuntu ni byinshi. Ntabwo twavuzemo ashirki, ntabwo twavuzemo arriba, ibyo byose ni byinshi. Aka ni akantu k'ingenzi dukwiye kwibutsa ko abantu batumva ko ari ibyo bitatu bakumva ko ari ibyo gusa, ahubwo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yasubiza imubajije bitewe n'uwo ari we n'igihe yari irimo icyo ari cyo. Naho ubundi byakoreka umuvandimwe mu Islam ni byinshi tugomba kwirinda. Aya zatugaragarije intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam mu nyigisho zitandukanye yatugaragarije. Niyo mpamvu umuvandimwe mu Islam dukwiye gusobanukirwa idini yacu, kandi tukagerageza kuba gushyira mu ngiro ibi twemeye dukurikira tubwirwa buri munsi. Abayisilamu turahamagarirwa kuba intangarugero,
abayisilamu turahamagarirwa koko imvugo ikaba ariyo ibangiro, tukaba abanyakuri, tukabinyangamuga, tugakwiza urukundo, tugakwiza ubuvandimwe, nicyo gikwiye kuturanga, tukirinda ibi byose mu byo twavuze muri hadith cyangwa se n'ibindi tutavuze n'abahaye b'ingero byose byoreka nyirabyo, nibwo tuzatsindira ubwami bwa Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'ijuru yateganirije abakoze ibyiza. Ala wa sallu wa sallimu ala al-bashir wan-nadhir faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika haythu qala fi muhkam kitabih inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء نبيك اجمعين وخصوصا من خلفاء الاربعه وهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سته الباقين المبشرين بالجنه وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك واعداء الدين وانصر عبادك المخلصين يا رب العالمين. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكمل الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه واقم الصلاه.